Waba warigeze kumva aho bavuga ngo runaka cyangwa se runaka yatwise inda y'urubura? Ese ni kubera iki bayita inda y'urubura? Ese iyo nda y'urubura itandukanye n'izihenda? Ese ni izihe ngaruka zishobora kuza ku mugore watwise inda y'urubura? Ese ni ibihe byago byongera umugore kuba yatwite inda y'urubura? Ese inda y'urubura muri rusange ni iki? Ubundi inda y'urubura ni uko nyine impamvu tuyita inda y'urubura ni uko aba ari inda nyine itazavamo umwana muzima cyangwa se inda itarimo umwana. Impamvu rero yiswe inda y'urubura ni uko akenshi iyo turi kureba muri cya kimwe dukoresha turiya umwana muri nyababyeyi aricyo cya ekogarafi, ubona mu nda kugira ngo hagaragaremo umwana haba hagaragaramo ibintu bimeze nk'urubura ruri ahantu hamwe cyangwa se ibinyobwa biri ahantu hamwe henshi. Rero niyo mpamvu babita inda y'urubura. Ni uko nyine bitewe n'iyo shusho ubona muri ekogarafi kugira ngo ubonemo umwana ukabona nyine ibinyamanyama biri ahantu hamwe byafashe ishusho y'urubura rumeze nk'urubura rwegeranye ahantu hamwe cyangwa se byafashe mu ishusho y'ibinyagwa nyine. Niyo mpamvu nyine usanga tuyita inda y'urubura. Impamvu nyine ari inda iba itazavamo umwana ni uko nyine ubundi mu by'ukuri iyo nda iba yararemwe uturemangingo ya hagati y'utwo umugabo cyangwa y'utwo umugore harimo tumwe dufite ikibazo. Ubundi inda y'urubura irimo amoko abiri. Harimo inda y'urubura ya mbere ariyo twita complete mort, iba ari urubura rwuzuye nta mwana urimo. Iyo ngiyo ukuntu ibaho usanga intangangore ifite akabazo ntibashe kugira turemangingo dukeneye kugira ngo turebe umwana. Noneho yahora intangangabo igahora intangangore ifite ikibazo, intangangabo igashaka kureba umwana wenyine, umwana ari wenyine kuko intangangore ifite ikibazo nta turemangingo ifite. Noneho hakaba haremwa ikintu kimeze nk'ingobyi cyangwa se ya placenta icyo tita mu Kinyarwanda, ikaza yari ifite iyo shusho nyine y'ibinyamanyama bimeze nk'urubura nyine ugasanga nyine nda nta mwana urimo. Hari indi nda y'urubura ya kabiri ariyo twita incomplete mort, ariyo twakwita ni inda y'urubura ariko atari urubura rwuzuye ijana ku ijana. Kuko biba bitandukanye y'urubura rwa mbere bo hazamo umwana n'ubwo umwana aba atazakura aba azagera akavaho, ariko hakazaho n'ibyo bintu by'urubura. Akenshi usanga ikibazo kiba cyabayemo intangangore iba ihari ari nzima ifite n'uturemangingo tutureba umwana, ariko ikagira ibyago by'uko ihura n'intangangabo ebyiri kandi usanga yakwiye guhura n'intangangabo imwe yonyine. Iyo ihura n'intangangabo ebyiri bituma nyine uturemangingo turemo umuntu twiyongera tukaba twinshi cyane tukataturema nyine iyo nda y'urubura, si byo ituzuye neza cyangwa incomplete mort iyo izamo umwana ariko nawe utazaba kuko iba izavamo umunota isaha n'isaha ku munota kandi n'umwana bakaba nyine aba atari umuntu uvuze neza ufite ibibazo. Urumva rero ko inda y'urubura nyine kugira ngo ireme ni uko hagati y'uturemangingo tw'umugore hari igihe tuba dufite ikibazo cyangwa se n'uturemangingo tw'umugabo hari igihe tuba dufite ikibazo, ni inda rero itazavamo umwana. Ikibi rero cy'iyi nda rero muri rusange impamvu tukunda no kuyigarukaho cyane ni uko iyo uyitwite ntubashe gukurikiranwa neza iyo ushaka kuvamo kanseri. Ibyo binyagwa cyangwa se urwo rubura cyangwa se iyo ngobyi y'umwana ibyo biba byiremye bitameze neza biba bishobora kwataka umugore bigafata kuri nyababyeyi bikaba byakwimuka bikajya n'ahandi bikavamo kanseri ishobora no kujya no kubiba ahantu hatandukanye. Rero niyo mpamvu ari inda itari nziza cyane iyo bitwise ukwiye gukurikiranwa neza kwa muganga, kuko iyo bitagenze gutyo bishobora kuvamo kanseri cyangwa iyo twise ntubimenye biba bishobora kuvamo kanseri. Bimwe mu bikongera ibyago byo kuba watwita inda y'urubura twavuga cya mbere harimo kuba wasama bwa mbere ukiri muto cyane ufite imyaka 15 kuko ahangaha intanga z'umugore ziba zitaragira ubushobozi buhagije bwo kuba zakora ibintu neza. Rero niyo mpamvu usanga abantu basamye bakiri bato cyane munsi 15 kumanura yongera ibyago byo kuba watwita inda y'urubura. Kimwe n'abantu basamye bwa mbere bakuze cyane basaba ko umuntu atwite bwa mbere ari umukobwa afite imyaka 40 hejuru ya 35 bimwe rero byongera ibyago by'uko ushobora kuba watwita inda y'urubura. Ntibivuze ko ariko bigenda burya ko byongera ibyago. Ikindi nanone umuntu ugize kugeraho ibyago byo gutwita inda y'urubura haba hari ibyago byinshi cyane n'uko n'ubu utashobora kuzatwita inda y'urubura, kuko akenshi bya bibazo biba byarabayeho biba bishobora kongera kubaho inshuro nyinshi cyane. Ikindi nanone ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu bakunda guhura n'ibibazo by'inda ko inda zikunda kuvamo nabo bashobora guhura n'ibyago byo kugira inda y'urubura. Urebye nyine ibyo ni ibintu by'ingenzi cyane bikunda kongera ibyago byo kuba wagira inda y'urubura. Uko imyaka iba mike cyane kuri za munsi ya 15 usaba bwa mbere cyangwa iba myinshi cyane usaba bwa mbere bituma umubiri utagikora neza ukaba utari mu turemangingo neza none ukaba wagira cya kibazo cy'inda y'urubura. Ese waba se ni ibihe bimenyetso bishobora gutuma ukeka ko waba utwite inda y'urubura? Ubundi inda y'urubura akenshi ikunda kugaragaza ibimenyetso nk'iby'inda iri kuvamo. Ugasanga umugore
arabizi ko atwite ariko virakunda ariko kimwe mu bimenyetso kenshi ikunda kubitandukanya ishobora gutuma ubikeka uri nk'umugore ushobora kubyikekaho niko akenshi usanga ikura cyane byihuse kurusha yanda isanzwe tuvuge niba inda y'umuntu usanzwe w'ibyumweru umunani cyangwa icumi sibyo akenshi bitanagaragara aho ugasanga we afite nk'indi meze nk'ibyumweru nka 20 kandi afite ibyumweru 8 afite nk'indi meze nk'iy'amezi 5 kandi ubona we azi kubwa afite inda y'amezi 2 ugasanga atangiye kugira ibimenyetso by'indi iri kuvamo kandi inda ye ukuntu yakuze cyane byose kurusha uko yakabaye kuba ingana rero iyo ndi ushaka gutumukira kuba ufite inda y'urubura wakubitaho neza na bya bintu bikongera ibyago y'imyaka mike cyangwa y'imyaka myinshi cyane ukaba wabikekwa waza kwangana ariko akenshi abagore batwite inda y'urubura kimeze cyane bakunda kubona bari kuvira kunda kuvura kunda bari bazi ko batwite kenshi nk'iyo bipimo cya kizamini cy'inkari bajya kwa muganga bakora ya ekogarafi bamushyira mu cyuma bagasanga mu by'ukuri ntabwo atwite umwana muzima atwise inda y'urubura inda y'urubura rero uburyo kwa muganga bayibonye haba hari uburyo bubiri bashobora kugufasha harimo uburyo bwa mbere bwo kuba bakohereza mu nda bakabikuramo byose sibyo ubundi ukajya ukurikirana buri cyumweru bareba ko imisemburo y'inda y'urubura iri kugenda igabanuka kuko iyo imisemburo y'inda y'urubura itari kugenda igabanuka ikaguma hiri cyangwa se ikiyongera icyo ni ikimenyetso cy'uko itangiye kugutera kanseri itangiye kugutera kanseri aho ngaho igisubizo cyo ni ukuramo nyababyeyi bakagushyira no ku miti ya kanseri naho ubundi buryo bwa kabiri bashobora kukuvuramo nk'abantu bakuze cyane batagikeneye kubyaraho ibyiza ni ukundi bakuramo nyababyeyi kugira ngo bakure ibyo byago byo kuba barwara kanseri ku rugero rwo hejuru cyane uko iyo bakuyemo nyababyeyi ibyago byo kuba barwara kanseri baba bigabanyije cyane cyane hafi ya ntabyo kurusha uko baba bakugirijemo gusa niyo mpamvu uburyo bwiza nko ku bagore bakuze batagikeneye kubyara ibyiza bakuramo nyababyeyi ariko hari umugore ukeneye kubyara aho bakogerezamo ubundi akagukurikirana buri cyumweru kugira ngo arebe ko wa musemburo uri kugenda ugabanuka wa betaseje iri kugenda ugabanuka ukageza kuri wowe utakigaragara bakurikirana buri kwezi nk'amezi atatu babona nyine wa musemburo utongera kugaragara noneho bakaba ubutaha ukaba wazongera kugeza kubyara kuko nyine bigaragaza ko utakirwaye kanseri niyo ngiyo twavugaho cyane cyane kuri inda y'urubura abantu benshi bakunda kwibaza hari nawe agira ngo ni uburozi buriya oya ntabwo ari uburozi buba bwabayeho ubwo ni uko nyine utamenye ngo tutari kwikora neza gusa nyine icyo wamenya cyo ni uko nyine kuri iyo nda y'urubura ntabwo ari indi bizavamo umwana si ibyo batazakubwira ngo bagiye kukongereza mu kavuga batagiye kunyicira umwana oya ibi byose babikora kugira ngo ufashe nk'umubyeyi utaba wabasha kugira kanseri yaturutse kuri iyo nda y'urubura mwakoze rero kwicarana mu bibazo kuri YouTube bari kumwe na muganga ufite inama za Aristide ufite ikibazo ushaka kutubaza wambaza cyangwa na mugenzi wawe kubona ibiganiro hano kuri YouTube naho utaha